Mu kazi Karashika yavuye kumwahirira. Karashika muri iyi minsi zirabahirira dawa, ugasanga umuntu asigaye yarabaye ingaruzwa mabizu, ingaruzwa ngutiya. Karashika iramubwira ati cishwa hagacishwa, bimwe bita ngo ni indaramatafari. Sasa umusore nawe bavuye kumwahirira ku bakurambere. குடிச்சிட்டு வேலை செய்ப்பா. Mwana wa buno buyi waba unyweye ko wiriwe ukora utakoze? Ni papa we amuzanira igikoma mu isafuriya. Banywera mu masafuriya, ni abasangwa butaka biriya ruguru mu Buhindi. Muri kiriya gikoma reka muvangiremo inzaratsi tu. Umukobwa avuye kumwahirira, aha azana inzaratsi mu buyi, amuzana inzara. Mwarahagurukiye. Karashika zigiye zibona nyine, urabona dusigaye tuba turi mu kazi kose dushinzwe, nta mwanya tuziha, twarazikatiye. Njye nsigaye mfite ubwoba ko zizandoga. Bamuvangira mu buyi, bamushyiriramo da, baramurungira. Karashika iramwahiriye. Aha uyu muti bambwiye ko ukora akazi kose. Umusore ngo iyo awunyweye akazi kose. Karashika izakora ino ivuye kumwahirira, iramuvangiye, maze nanjye ndore iza imara namuhereye mubwira ku neza kanga avayo. Mpamvu uri usanga ibikobwa by'inaha mbitinya inaha hano turi mu Buhindi. என்ன கடம்பா? Kadamba. பாத்துட்டு இருக்க? Mwana, kuki uri gukora wenyine? Haje cya kigo cya kabobuzo gifite abana. C, அதான் இன்னைக்கு உன் கூட சேர்ந்து வேலை பார்க்கலாம்னு வந்து. Mana, nari nje kugufasha akazi musaza. Nguterurire iki? ஐ, Kabubuzo si ugira peti abona igikoma. Hano hari igikoma mwana. Sasa dore dawa bari bateze umusore ngo ikigoryi cya Kabuzo kirajya kunywa ubu, igikunda igikoma kubi. Kabubuzo ajya ku gikoma, cye ikigoryi kinyweye umuti kisha akazi kose. Oya, akimara kunywa umuti, ariko uyu muti, umukobwa arahunga batamfata. Umukobwa arahunga, uyu muti ngo urakora. Kabuzo akimara kunywa umuti, என்னடா? Eh. ஓ, கஞ்சி நீ குடி. Umwana unywereye igikoma. சரி. Abantu b'abagabo. எடுத்து தூக்கி போடு. Sawa, nterurira ino mizigo y'ibyatsi. Ndakwiyamye, ngiye mu rugo igitaraganya, ngiye mu rugo igitaraganya. Mani waruje kumfasha wapi? Misangire izindi nshingano zihutirwa. Umuti urakoze, umuti urakoze, umuti urakoze. Sasa dore madamu Kabuguza ari hakuno ino. Mada, mva mu nzira mada, mvuye gufata umuti yari hakurya. Sinzi uriya muti uri mu kazi kose. Va mu nzira, va mu nzira. Umva, uwo mugore aratwite, mureke. Urakoze. Katurore dawe iri mu kazi. Wa muginga, munsi umwe ngenzi.